Ariko this time, muri iki cyumweru ntekereza ko njye nararyohewe, urabona ko mfite fraîcheur. Narakubonye ejo uririmba indirimbo z'ibisingizo, usingiza Imana. Nsenga. Uhanika ijwi cyane. Ntabwo nari nzi ko byibuza nabyo wabishobora ukaba wakwiga. Se ko ndi umuchoriste. Ndi umuchoriste. Ariko buriya korari wayibagamo yo mu iseminari? Kuko Yezu nayo. Ese riba ari itegeko ko mwese muba muri korari? Seminari yose bari korari imwe. Niba ari nk'abana 500, usanga hari 200 bari muri soprano, ugasanga hari 50 bari muri alto, ugasanga 50 ni muri basse. Ikintu cya mbere ukora ugeze mu iseminari ni ukwiyandikisha mu ijwi uzaririmba ubuzima bwawe bwose. Ubuzima bwawe bwose. Iyo utangiye uri nko muri soprano ufite akajwi gato, nyine hari ukuntu umara kuba ingimbi, ugeze nko mu wa gatatu ijwi rikabyimba, ugasaba kwimurirwa muri basse cyangwa muri alto. None uko bigenda. Ninde ubigena? Habaho bita aba maître de chant. Maître de chant. Aba maître de chant ni abayobozi b'umuziki, ni b'umuziki. abanyeshuri babigisha abandi nyine amajwi, bigisha abandi kuririmba. Abo rero ni urucabana, nibo bakugenera ijwi ugomba ufite. Mukora test. Test y'ijwi bwa maître de chant bari hariya, wa basse, wa soprano, wa ténor, wa alto, akavuga ati: "Wowe ijwi ryawe urajya muri basse." Urabona muri grand séminaire Nyakibanda, nabo ni uko buriya. Urucabana. Nari kuvuga ejo bundi, nabonye unabibifuriza, ni ya wari umutagatifu wa Karoli- Saint Charles Borromeo. Borromeo, ya. Kubera ko nayo iriya seminari niyo yitiriwe nyine mutagatifu Karoli Borromeo. Nabonye batweretse muri ya kiliziya yo muri grand séminaire abafaratiri, abadiyakoni, abadiyakoni, bahanitse amajwi. Misa y'abagabo gusa ariko. Ababyeyi, amajwi Amajwi. cyane, abantu basaza. Biraryoha cyane. Ubuzima bwose bugira icyanga cyabwo. Buriya nk'abantu batabayeho abaseminarisite babibaza, abaseminarisite abaho gute? Hari uburyohe bubayo nyine utasobanukirwa nyine, ibintu izo rejazi zo kuririmba n'ibindi. Hanyuma nigeze kwiga mu ishuri ryayoborwaga n'umupasiteri wo muri Restoration Church. Reka nakire Rugaju nawe. Hari indirimbo yitwa "Mbio Mbio Vijana Twende Tukamutumikie Bwana". Ale. Rugaju, umeze ute? Amahoro. Ni amahoro. Shima Imana. Hakaba n'andi makorali nyine nayo yo muri True Promises. Cyane. Bari ababyina gutya. Babyina bana. Bameze nk'abari muri aerobics. Mba. Basirimba ibintu bikomeye bana. Aerobic igendera. Ariko abadivantisite mu guhogoza amajwi baririmba ibyo yabo. bita ama hymne. Biba biryoshye cyane. Biba biryoshye. Abadivantisite baririmba neza cyane, bari mu bantu mu ndirimbo zabo cyane. Abadivantisite Ngeze munsi wa gukora karindwi. ishyano. Noneho turi muri Restoration, muri Sunday school, baravuga bati: "Mugomba kuza tukarepeta, noneho muzaririmba mu rusengero n'Amasasu ahari, Apôtre Masasu n'abandi ba pasiteri bakuru bose, ati muzaririmba mu rusengero." Baratubwira ati: "Muzarepeta nka gatatu mu cyumweru." Babibwira n'ababyeyi. Ewana, tukava ku ishuri tukajyayo kurepeta. Ubwo twarepese mu mibyizi, turepeta no kuwa gatanu no kuwa gatandatu. Tugomba kuririmba ku cyumweru. Ntibirangiye, umwana wagombaga gutera indirimbo ku Agira ubwoba. cyumweru ntiyaza. Oya. Bya bindi, hari ukuntu umwana arwara, sinzi, abana bagira utubazo, ibintu byose mwabipanze ukabona bipfuye ku isegonda akaza rya nyuma. Kurwara mu gitondo. Umwana, reka tugere igihe cyo kujya gusenga, babaze mama we bati: "Kasigaye mu rugo," ati: "Kari kumwe n'umukozi, ntabwo kameze neza," tikabyukanye utuntu tw'utugiripe, nanga kukazana kandi ari we wagombaga gutera indirimbo. Ati: "Se ko ntari mbizi?" Nabonye ko atameze neza, ndakare. Ati: "Rugaju ntajya." Bati: "Ubwo ninde uri bugitere?" Baba mama baba batoza korari y'abana. Ndavuga nti: "Iyi ndirimbo ahubwo ni njyewe rero ugomba kuyitera." Muyime, nimumpe indirimbo. Ese muranyuma indirimbo koko? Uyu muntu yarwaye, izana nkemura ibibazo. Ariko nabivuze abantu bayatinye, barayimpa. Fata penaliti nka kapitene. Abanza kunsubirishamo tutarajya kuri stage nyine, tutarajya. Barangije bati: "Dufite abana bacu turera rwose, ababyeyi, reka tuzane korali y'abana iririmbe." Ubwo hari korali yitwa Musinyine Restoration Church na Kasamutwe. Ya Restoration yari iri muri forme ya Bakabaganza yo mu 2001, iririmba ngo ubuzima bw'umwana w'umuntu ni nk'uburabyo, ikomeye cyane. Nageze kuri stage, mfata mikoro, naratashye. Nyogokora arambwira ati: "Reka nkubwire." Turi kumwe, tuvuye gusenga, yarandetse tuba Kimisagara, tugera mu Gatsata, arambwira ati: "Rero," ati, "waririmbiye uko ushoboye pe," atariko ntuzongere gutera pe. Aririmbye nabi. Niba indirimbo yarerekezaga nk'i Rwamagana, nayitwaye nk'I Rusizi. Naririmbye nabi pe. Indirimbo za kiliziya nta muntu utera, twe hatera inanga. Kuva icyo gihe nahise nanzura, ndavuga nti ndaseze. Nari tayarenze ku myaka nk'8, nari nseze korali. Navuze nti: "Kare, kare, kare, uramenye." Imana iguhe umugisha. Yes, turizera ko.